mwaramutse Kristo Yesu akuzwe. Pasika nziza tubahaye ikaze muri iki kiganiro musanzwe muzi kuri Patches TV. Tugiye gukurikirana ni ikiganiro kidasanzwe. Ubundi muribuka ko dusanzwe duhura mu kiganiro mwigisha dutoze gusenga, mwakiriyeho na Kiliziya Gatolika kugira ngo mumenye gusenga byimbitse, ndetse mushobore kugira umubiri muzima ariko ufite roho nzima. Jewe uyoboye ikiganiro rero, usanzwe bayoborera icyo kiganiro muribuka nitwa Rwabigwi Cyprien. Uyu munsi hakaba mugiye gukurikirana ikiganiro kidasanzwe cyiza mbararikiye muri aka kanya. Ubushize nkaba mbibutsa ko twaganiriye ku mpuhwe z'Imana na Padiri Honoré w'Ikabuga. Icyo twafashe ni iki? Bafashe ko tugomba kugira impuhwe umutima ndetse n'iza kibyeyi, niyo shusho y'Imana yacu. Uyu munsi rero murashaka kugezwaho ikihe kiganiro? Ni ikiganiro cyimbitse kujya ku isoko ryaho izo mpuhwe zikomoka. Turakigezwaho n'abantu badasanzwe. Padiri Jean de Dieu tumushimire, umunyamabanga mukuru muri Arkidiocese ya Kigali. Hari abandi batumirwa nabo badasanzwe b'abakristo b'abarayiki bo muri communauté ya Emmanuel, ndetse bari mu bice bibiri. Cya mbere ni couple, urugo umugabo n'umugore, hakaza kuza n'umukobwa umujeune witwa Pacifique, ariko couple igizwe na baraza kubibwira kandi mbicishe amatsiko. Hanyuma rero iki kiganiro muraza kugikurikirana en direct mbona nkubone na Patches TV, ku buryo mushobora no guhamagara mukabaza. Turashaka iki kiganiro kiza kuba gishyushye, kubera ko nyuma y'aka kaga cyangwa se amahano yagwiriye isi yose, coronavirus, buri wese yaguye mu kantu aribaza ati Ukaristiya, ubuzima bwa roho, ibiryo bya roho birahagaze, tuzabigenza dute? Ibisubizo murabibona uyu munsi. Hanyuma hari n'ikoraniro ry'umwaka mpuzamahanga ry'Ukaristiya, nabyo padiri araza kubibasobanurira. Hakaba n'ikindi kintu kidasanzwe ari naho ndangiriza kugira ngo kanya mpe padiri ijambo, guhazwa by'icyifuzo. Twese ubu turibaza ati ibi ni biki? Ntitwateguwe neza cyangwa se hari bake babizi? Guhazwa bw'icyifuzo ndetse guhazwa kw'abantu bari barashakanye, ariko uyu munsi bakaba wenda bahazwa mu buryo bw'uburoho nk'uko babivuga, cyangwa se ubw'ibyifuzo. Byose muraza kubikurikirana. Ngaho rero natinze, mureke mpe padiri wacu ijambo adusengere, anatwinjize mu kiganiro cye cyiza yaduteguriye. Ikaze. Murakoze cyane. Ubwo musabye gutangira n'isengesho, reka tubigire ku izina ry'Imana Data na Mwana n'Umutagatifu. Amen. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima wakwemera bagukunda, wohereza Roho wawe byose bishya zizabone guhinduka. Dusabe Mana amenyesha wakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe no gukunda ibitunganye no kunogerwa n'Uwiteka kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana n'Umutagatifu. Amen.
dutangiye nk'uko ubivuze twiyambaza Nyagasani, twiyambaza Roho Mutagatifu kugira ngo tumurikire muri iki kiganiro. Abadukurikiye bose bategereje bakaza gusobanuza, bakaza kutwunganira, kandi tukabona n'ubuhamya kuri Ukaristiya ntagatifu. Wari uri kuvuga ko ari ibiryo kandi ubuze ifunguro amererwa nabi, ndetse bisaba ko atabarwa. Nayo mpamvu Kiliziya mu byo turaza kuganiraho turasanga idutabara, ndetse abepiskopi bacu bakaba baraduhaye uburyo bwinshi bwo kugira ngo iryo funguro ritabura. Ni ikiganiro rero kigezweho cyane ku isi hose, cyane cyane ko gihuye n'ibihe bitoroshye turimo, iki cyorezo cya coronavirus cyatumye tudahurira muri Kiliziya kugira ngo duture Ukaristiya ntagatifu, dusangire ubwo buzima, dusangire rya funguro nyine rigomba gutunga abakiri mu rugendo hano ku isi. Ndetse turi no mu mwaka w'ikoraniro mpuzamahanga kuri Ukaristiya, kandi abepiskopi bacu bakaba barasabye ko mu ngingo ya 3 y'ibikorwa byari biteganyijwe muri uyu mwaka, bakaba barasabye ko habaho ibiganiro byo gusobanura uburyo Ukaristiya itubera ubuzima, ndetse ikanaduha imbaraga mu buzima bwa hano ku isi. Iyo ngingo ya 3 rero nashimira cyane Pacis TV ko yayishyize mu bikorwa, akaba ari intangiriro. Ni ibiganiro bizajya bikomeza, ndabizi neza ko mu maparuwasi anyuranye ndetse no mu bagenda baganira ku gaciro k'Ukaristiya ntagatifu. Turacyari no muri Pasika, kandi Ukaristiya ni Pasika yacu. Ni umwanya mwiza rero, umwanya wo kongera gusubira kuri Yezu Kristu, ya soko y'impuhwe koko. Tugitangira n'abararikira kuza kumva uburyo dufite n'amahirwe, nubwo turi mu bihe bitoroshye, dufite amahirwe akomeye kuko ingo zacu ubu ngubu zisa naho zegeranye kurushaho. Abantu bakaba bashobora kuzirikana kuri Ukaristiya nubwo tudahurira hamwe kugira ngo tube twayihazwa. Yezu Kristo arema Ukaristiya yatangiye ikintu gikomeye ku isi. Kuva icyo gihe kugeza ubu ndetse na nyuma yaho, abantu bose bagomba gutungwa n'iyo Ukaristiya. Turibone ko n'abamarayika no mu ijuru bahazwa Yezu Kristo, kuko bagomba gukora uko gushaka. Urabizi tubisubiramo mu gihe cy'igitambo cy'Ukaristiya ko icyubahiro n'ikuzo Nyagasani abihawe na Yezu Kristo, ariho binyuze, akabihererwa muri we, akabihabwa nawe. Ibiremwa byose rero bigomba guhazwa Yezu Kristo, nirego twavuga, kandi bakabigira ari ku buryo bw'isakramento no ku buryo bwa roho. Padiri, reka mu gihe mutarakomeza twongere tubabaze ikibazo Ukaristiya ubwayo. Ndabizi ko mufite igisobanuro cyimbitse cy'iryo jambo ubwayo, kugira ngo n'abantu badukurikiye bamenye Ukaristiya ubwayo ni iki, uganisha nyine nk'aho wari ugeze uganisha kuri Yezu Kristo, ariko etymologiquement cyangwa se mu buryo bwimbitse ni iki? Iryo jambo Ukaristiya uryumvise w'umunyarwanda yumva ko ari ritirano, nirivamahanga, ariko icyo risobanuye kikaba ari n'ikiwacu. Turi buze kubona n'uburyo abanyarwanda bashobora kumva ndetse kurusha Abisiraheli, niwe ko navuga Ukaristiya kuko nk'amaraso, uburyo abanyarwanda bahanaga igihango banyuze mu maraso, mu guhana amaraso, umwe akanywa amaraso y'undi, bakaba bagiranye igihango kitigera gicibwamo icyuho. Turaza kubona ko basa naho bigiye hejuru
ugereranyije n'abayisiraheli mu kumva ya ukarisitiya ntagatifu. Ukarisitiya rero nk'ijambo rikomoka ubundi ku Kigereki, ariko ntirwa mvuga kugira ngo icyo risobanura ni ugushimira. Gushimira abayisiraheli bashimiraga Imana kandi bakabikora mu gihe cyo gufungura, igihe cy'ifunguro bari ku meza. Na Yezu Kristo buriya nibyo yakoze. Yezu Kristo muribuka ko kuwa kane mutagatifu yafashe umugati, agafata divayi, akabyereka abigishwa be, noneho ku buryo butandukanye n'uko bari basanzwe babigira, kuko bari basanzwe basangira Pasika kenshi, bari basanzwe basangira ifunguro kenshi, ariko uwo mugoroba uhita utandukana n'indi migoroba yose. Abayisiraheli rero bashimiraga Imana ku bintu bitatu. Icya mbere ni iremwa, kuremwa. Icya kabiri ni ugucungura. Icya gatatu ni ugutagatifuza. Nigeze gutangara kuko aho ngaho itubonamo n'ubundi butatu butagatifu, kuko Imana Data ni umuremyi, Imana Mwana ikaba umucunguzi, Imana Roho Mutagatifu akaba ariwe udutagatifuza muri ubu buzima tukirimo. Kandi Yezu Kristo amaze kuzuka yaramudusezeranyije kugira ngo aze dusobanurire ibyo ngibyo byose twaba tukibaza, abigishwa be bibazaga, na n'ubu ngubu Kiliziya agakomeza kuyiherekeza. Abayisiraheli rero bashimiraga Uhoraho, bashimiraga Imana, bibukaga ko yaremye ijuru n'isi, bakibuka ko yabacunguye ndetse yanabavanye mu bucakara mu gihugu cya Misiri. Ibyo bakabyibuka ku gihe cy'ifunguro, igihe cyo gufungura bari ku meza. Amagambo Yezu Kristo rero yakoresheje, twanatangarira uburyo Yezu abigenza. N'ubundi yazaga ku nshuro ya kabiri. Tumenyereye amagambo mbere yo gutura igitambo cy'Ukarisitiya, urasingizwa Nyagasani Yezu Kristo ko watugiriye ubuntu ukaduha uyu mugati, tugutuye ukomoka ku mbuto yeze mu butaka no ku mirimo y'amaboko y'abantu. Ukaba ugiye, ayo magambo rero Abayisiraheli nubwo liturujia yagiye iyanoza kurushaho kugira ngo ajyane n'ibanga Yezu Kristo yujuje, kuko ibyo Abayisiraheli babagamo Nyagasani Yezu Kristo yabihaye indi ntumbero y'ijuru. Yezu Kristo abikora yari yinjiye muri uwo muco w'Abayahudi, muri ya Pasika, no muri cyari igihe cya Pasika, ndetse yanabwiraga abigishwa be ko agiye kurya iyo Pasika ku buryo budasanzwe. Yezu Kristo rero atangiza ikintu gikomeye, atangiza umurimo utigera ucibwamo icyuho kuva icyo gihe kugeza na n'ubu ngubu, ndetse ategeka abigishwa be kubikora bamwibuka. Ntabwo yabategetse kumwibuka babikora, kubikora mbere na mbere bamwibuka. Icyo turaza kukumbura kurushaho. Biratandukanye cyane kuko Yezu Kristo ari mu busaseredoti, yagennye ko ibyo akoze bizakomeza gukorwa uko ibihe bigenda bisimburana. Niyo mpamvu iyo turi kuganira cyane cyane mu ngo, twahuye ahantu hatandukanye hamwe n'amadini, dusanga hari ikintu gisa no guhutaza Bibiliya. Iyo abantu basa naho bavuga bati iri ni igaburo gusa, birarangirira ahangaha, kandi ubwo busaseredoti ntubwumvemo, kuko Yezu Kristo yarategetse ngo ibi mujye mubikora. Ubwo gukora ubwabyo, gukora bifite ikintu gikomeye. Muzajya mukora ibi ngibi, ntabwo muzakora nk'ibi ngibi. Ntabwo avuze ngo muzajya mushushanya, ntabwo ari ugushushanya ibyo yabayemo, ahubwo ni ugukora ibyo yakoze icyo gihe, kandi yarimo ashushanya igitambo ari butange ku munsi ukurikiyeho ku wa gatanu mutagatifu. Muvuze ikintu gikomeye, ndetse rimwe na rimwe tujya hazamo confusion. Mujye mubikora kugira ngo munyibuke. Bitandukanye n'ibivuze ngo ibyo nkoze mujye mukomeza mubikore. Icyo Abakristo, icyo abantu badukurikiye bafata muri ibyo bibiri mu ijambo rimwe ni iki bababwira. Aya magambo yatuje ateguye neza. Kiliziya ibintu byayo rwose ubona ko yagiye bidoda, kandi uko ibihe bigenda bisimburana
yagiye ihura n'inyigisho z'ubuyobe ikagenda inoza kurushaho uko amagambo asanzwe ateguye neza cyane. Mwakire murye, twanavuga tuti munyweho, ndetse hari aho turaza kuganira iyo mwese igaruka noneho kuki hari igihe wenda tudahazwa ku maraso ya Kristo tugahabwa umubiri gusa. Ibyo turaza kubisobanura kurushaho, ariko n'abakristo n'ubundi mu nyigisho za gatikisimu bagiye babiganiraho kenshi, ariko kubera ko ari ikibazo kigenda kigaruka turibuze kujya tubisobanura. Yezu Kristo rero ibyo yavuze nuko liturujia iteye nibyo bikoze neza. No muri Bibiliya nuko byanditse, ibi mujye mubikora munyibuka. Ntabwo yavuze ngo mujye munyibuka mukora ibi. Muzabanza ubwo kubikora ni nk'aho yavuze ati nshyizeho ubusaseredoti bukora umeze nkanjye. Ni nk'aho bavuga ngo hari igihe nzaba meze mpari nkora ibyo muri icyo gihe. Igihe kiri kugenda kandi tugomba kwihuta, kuko abakristo n'abarayiki muri rusange n'abadukurikiye bagomba kubaza. Mbere y'uko padiri akomeza, ndabibutsa ko nyuma yaho hari telefone mushobora kwandikaho ubutumwa mukabwohereza kuri WhatsApp 078 44 69 01 078 54 46 901. Ubwo dukomeze ikiganiro cyacu. Padi, mushobora guhita mujya ku nyuma yaho mumaze kudusobanurira Eucharistia n'icyo tugomba gufata. Hari nizere ko turi gusobanukirwa cyangwa se abakristo bari gusobanukirwa. Nifuza ko mwahita mujya directement mu buryo bwimbitse kuri Eucharistia nk'ubuzima, cyane cyane muri iki gihe isi natwe nk'abakristo gatolika twaguweho n'ishyano rya corona, uko icyo bisobanuye, uko umukristo yakwitwara muri iki gihe, kugira ngo wenda tuze kugana no kuri cya kindi twavuze cyo guhazwa mu buryo. Ijambo ni iryanyu. Yego, murakoze. Mbere yuko mvuga kuri icyo kibazo warumbajije, nabanza kwibutsa umwihariko w'Eucharistia ugereranije n'andi masakaramenti yose. Muri insanganyamatsiko nk'uko mwayibonye babitubwira, mwakire murye kandi munyweho mwese. Amagambo ava mu Ivanjiri uko yanditswe na Mariko umutwe wa 26 umurongo wa 27, bakatubwira bati umwihariko w'Eucharistia mu yandi masakaramenti n'ihazwa ry'icyifuzo. Eucharistia ifite umwihariko ukomeye, abakristo barabimenyereye, abakristo gatolika barabimenyereye, kuko amasakaramenti yose niyo avomamo isoko kandi akaba ariyo aganishaho. Ndetse inama nkuru ya Vatikani ya kabiri yafashe umurage wose wa Kiliziya, yibutsa ko ari n'isoko y'ubutumwa, isoko n'indunduro y'ubuzima bwa gikristo bwose. Ibyo rero birakomeye. Bivuze iki? Nk'ubu turi mu ngo, hari n'igihe badutabaza bati hari abashonji, twanabigira no mu isengesho, hari imfungwa, hari abababaye ku buryo bunyuranye. Ibyo dukora cyose tugikora twavanye imbaraga muri Eucharistia. Eucharistia rero ni isoko y'imbaraga n'ubuzima byose bya Kiliziya. Ni ukuvuga ngo umurejiyo, umunyamutima, umusaseridoti, umukuru w'urugo, umubyeyi, avana hehe imbaraga zo kwita ku mwana cyangwa se yo kwita ku butumwa bwe. Umuyobozi mu gihugu ufite inshingano mu gihugu akura imbaraga muri Eucharistia.
kuko ajya guhimbaza iyo Eucharistia akanayihabwa, yarangiza akajya muri bya bikorwa umunsi ku munsi. Ubwo aho ni isoko. Niyo ahavuye ajya gushimira Imana muri Eucharistia ntagatifu, muri cya gitambo cy'Eucharistia. Bikaba noneho n'indunduro, dushatse tukagarukira aho ngaho, ariko n'indunduro ufashe perspective eschatologique, ikaba n'indunduro y'ubuzima bwacu bwose bwa Gikristo. Birakomeye cyane rero ku buryo Kiliziya byibutsa kenshi umwihariko rero wa Eucharistia urahambaye. Mu yandi masakaramentu rero, iyi nsanganyamatsiko kukiyumva wakumvamo amasakaramentu hafi yose uko ari 7. mwayatwibutsa Amasakaramentu uko ari 7 nubwo bihindutse gatigisimu abantu bazi, ariko madukurikiye hari n'ababa bataraciyemo. Amasakaramentu uko ari 7 gabyemo ibyiciro 3. Icyiciro cya mbere ni amasakaramentu y'ibanze, ari naho Eucharistia ibarizwa. Icyiciro cy'ibanze, amasakaramentu y'ibanze hari batisimu, Eucharistia no gukomezwa. Icyiciro cy'amasakaramentu y'ubutumwa ni ubusaserdoti no gushyingirwa. Icyiciro cy'amasakaramentu asubiza ubuzima ni penitensia ndetse no gusigwa kw'abarwayi. Eucharistia rero ayo yose akajya avoma. Twavuga ko Eucharistia iyahatse cyangwa iyahetse? Byombi. Byombi. Uvuga ko Eucharistia ihatse andi masakaramentu iranayahetse. Ndetse sinamasakaramentu gusa, n'ubuzima bwose bwa Gikristo. Ubuzima bwose bwa Gikristo, bw'igisaserdoti n'ubwa gitumo, n'ubw'icyayi byose. Hanyuma impamvu ikomeye ariko ni uko isakaramentu y'Eucharistia irimo Yezu Kristo ubwe. Mwavuze ngo isoko y'ubuzima n'imbaraga. Ubu ngubu tudahazwa twavuga ko nta buzima dufite, nta n'imbaraga dufite. Turaza kubibona ko turaza kubibona. Hari turahazwa. Padi, nk'ari abantu mwazanye rero, sinzi niba ari wo mwanya cyangwa se baza gukomeza, niba mushaka gukomeza, ariko mubyemeye twabaye ijambo niba hari. N'ubundi ikiganiro uwo mwanya batubwira uburyo Eucharistia ibatunga cyangwa se yabatunze, kuko tumuhe bikomeye. Ibyo bikomeye ariko bikagarukwaho, kuko iyo Eucharistia kuyumva mu bihe bikomeye, uburyo itubera ubuzima, uburyo itubera imbaraga, uburyo Nyagasani ahadutagatifuriza, kandi twese tubisabwa. Nituza kugera kuri cya cyiciro cyo guhazwa, turasanga no muri iyi minsi buya turahazwa. Turahazwa nubwo tutagenda ubwisakaramentu. Ni igisubizo ariko barabisobanura. Bakristo bavandimwe mukurikiye Patches TV, tugiye ku kandi gace kari bubaryohere kaba communautaire, kaba nyamuryango ba Emmanuel. Turi kumwe na Jean Baptiste na Annonciate, tubahaye ijambo kugira ngo baduhe ubuhamya cyane buganisha kuri iki kibazo narimbajije padiri. Ese ko wavuze ko ari isoko y'ubuzima n'imbaraga, ese ubu ngubu abakristo bafite ubuzima? Ese ubukristo ubu ngubu bafite imbaraga? None mwebwe tubahaye ijambo tubwire niba mufite imbaraga n'ubuzima. Kristo Yezu akuzwe. Nitwa Ndayambaje Yohani Batista, nashakanye na Nsize Annonciata. Tugiye rero kubaha ubuhamya bujyanye n'ubuzima bwacu n'Eucharistia. Ubwo buhamya bushingiye cyane uko twabanye n'Eucharistia mu gihe gikomeye nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 n'iki cya Covid. Nuko tubanye nanone na Yezu muri iki gihe cyaguma mu rugo amahoro. Eucharistia niyo soko y'ubuzima, nayo iha abakristo bose imbaraga. Muri communauté de l'Emmanuel rero umuhamagaro wacu no gushengerera, kwamamaza inkuru nziza no kugira impuhwe. Muri 1994 rero mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, twari turi hano i Kigali, ariko nkuko mubizi abanyarwanda baranyanyagiye bajya mu byiciro bitandukanye. Twe twavuye muri uyu mujyi turakomeza
tugana mu gihugu cya Kongo. Tugezeyo twisanga mu nkambi rero nta hantu ho gusengera hari abantu bamenyereye gushengerera buri munsi, kujya mu misa buri munsi. Dusanga hari ikibazo gikomeye, turavuga tutese Yezu twamenyereye guhabwa, Yezu twamenyereye gushengerera, turabana nawe gute? Icyo gihe rero twaricaye tujya inama n'abapadiri twari turi kumwe mu buhungiro babaga muri paruwasi ya Kavumu. Tubasaba ko twashaka ahantu dusengera, kuko ihema ryari riri mu nkambi ryasengerwagamo n'abavandimwe bacu b'abaporoso, bose bagenda basimburana. Twebwe turanirwa kwibonamo. Dusaba rero ko twashaka akanya kacu kihariye kubaka chapelle hanze y'inkambi. Tumaze kuyubaka tuyigira iyo gushengerera guhoraho. Mwakwibaza mutese mwakuye he ostanswari, mwakuye he uburyo bwo gushengerera? Iyo chapelle mwayubakishije ibyatsi cyangwa twayubakishije shitingi, ariko dushyiramo imbaho imbere ku buryo haba ahantu hafite protection. Dushyiramo tabernakulo ikoze neza. Noneho abasaserdoti twari twiyambaje baduha ostanswari kugira ngo abantu babashe gushengerera amanywa nijoro. Uko bashengereraga amanywa nijoro rero abantu batangiye guhinduka, abantu batangira kwicuza, abantu batangira kugarukira Imana, abantu batangira gusaba amasakaramentu. Ababatizwa barabatizwa, abasezerana barasezerana. Ariko tukavuga tutese bizakomeza igihe nikigera izi nkambi tukazivamo bizagenda biti? Jean Baptiste, mwabikoraga nk'abakominotere cyangwa nk'abarayiki basanzwe? Twabikoraga nk'abakominotere kubera ko twari turi abantu batandukanye ba kominote, ariko hari n'abasaserdoti batari abakominotere birumvikana, ariko babaga muri paruwase twari turimo icyo gihe. Hanyuma umbabarire kubera wa mwanya Annonciate umwunganira n'ubundi muri umwe, ni iki wavanye muri yo? Cyari bihe bikakaye si byose mu nkambi. Ni iki wasangiza abadukurikiye, abakunzi ba Patches TV n'abarayiki cyane muri ibi bihe bikakaye? Ni iki wavanye? Muri ibi bihe bikakaye ikintu navanye muri ubwo buryo bwo kubana na Yezu tumushengereye ahantu hari abantu batandukanye, hari abantu bakoze ibyaha bitandukanye, hari n'abatarabikoze. Nuko nahavanye ko kubana n'Imana biruhura. Hari abantu benshi batandukanye babaga barakoze ibyaha, ariko nk'umuntu akaza akegera umupadiri, akaza akegera umukominotere ati nakora iki ko njyewe nakoze ibyaha, nakongera kubana n'Imana gute? Tukongera kumwereka inzira, kumenya kwa penitensia, asaba imbabazi z'ibyaha yakoze. Byaba na ngombwa yabazi uwo yabikoreye baba barazaniranye agasaba imbabazi. Ugereranyije muri iyo chapelle hahindutse abantu, imbaga y'abantu bangana? Muri iyo chapelle hahindutse abantu ntashobora kumenya umubare, kuko twatangiye turi bakeya, turi abakominotere, nyuma tuza kuzura tuba benshi cyane ku buryo byabaye ngombwa iyo chapelle iba ntoya, noneho tukubaka igihangari kinini cyane. Ni byiza. Dusubire kwa Jean Baptiste. Padiri yatubwiye ko ari ubuzima n'imbaraga Eucharistia. Twavuga ko muri icyo gihe ni iki mwebwe ubwanyu nka couple cyangwa se mwebwe ubwanyu nk'abakristo, imbaraga byabahaye ni iki, ndetse n'ibyo mwasomye mu bandi muri make? Imbaraga byaduhaye nuko twashimishwaga no kubona abantu bagarukiye Imana, kongera kubona agaciro k'amasakaramentu, kongera kuza mu misa, gusingiza Imana, gushengerera amanywa nijoro, no guhinduka, cyane guhinduka. Abantu bari barashakanye mu buryo mu nzira bagenda bagasezerana, bakabatirisha abana, bakicuza. Naho ngaho twabona ko Yezu Kristo akomeza gukora no mu buzima bwo mu bihe bidasanzwe. Murakoze cyane. Dusubire kwa Padiri. Iki gice gikomeye, gusobanukirwa n'ihazwa ry'icyifuzo. Icyo kintu mu gisobanurira abakristu gatolika cyane muri iki gihe, benshi batari banabisobanukiwe. Ni nkaho bagwiriwe n'ikintu ngo mutagire muhazwe mu buryo bw'icyifuzo.
ariko kiliziya ntabwo yabateguye, ntabwo yaduteguye neza kuri icyo kintu. Murabivuga, muragisobanura. Ubundi nk'uko n'ibindi bihugu biri kugira ubutwari bukemera iti ibi bintu byaratunguye, ntacyo twateguye, nabyo mugira icyo mubwira abantu, cyane cyane mu rwego rwanyu nk'umupadiri bwite na kiliziya. Murakoze. Guhazwa by'icyifuzo nabanza gushyigikira n'amagambo dusanga muri Bibiliya ntagatifu. Yezu Kristo ubundi yaravuze ati nimutarya uyu mugati ngo munywe n'aya maraso ntimuzigiramo ubugingo. Bivuze ko guhazwa Ukaristiya ntagatifu ari nk'inzira utagomba gusimbuka. Muri iki gihe rero turi muri guma mu rugo kandi tukagumayo amahoro, Kiliziya idushishikariza gusubira kuri iyo nyigisho ikomeye cyane yo guhazwa Yesu Kristo by'icyifuzo. Harimo ibyiciro byinshi n'ubundi bisanzwe bihazwa gutyo, harimo abatandukanye bari barashyingiwe gikristo bakongera bagashaka, aho ngabo n'ubundi basanzwe bahazwa by'icyifuzo. Ariko ku buryo bw'igiye hejuru twavuga ko twese tubihamagariwe. N'ubu ngubu nibyo turi kubamo rero. Umukristo ahamagariwe guhazwa Nyagasani Yezu Kristo ku bw'isakaramentu, communion sacramentelle, ndetse akanahazwa Nyagasani ku kwifuza kugumana nawe, kugirana ubumwe nawe. Ni nabyo abamarayika babamo rero. Muzi ko tujya turirimba kenshi ko uwo mugati ari umugati w'abamarayika. Ni umugati w'abamarayika kubera iki? Kubera ko no mu ijuru ibyo biremwa byose bigomba gucungurirwa muri Kristo, bigomba gucungurirwa muri Yezu Kristo. Ni umugati w'abamarayika kuko bakora ugushaka kw'Imana umunsi ku munsi mu ijuru, bagahora basingiza Imana banayishimira, nk'uko twabivugaga ko Ukaristiya ijyanye no gushimira Imana. Abo bamarayika rero batwumvisha ko ubuzima bwacu ari cyo ngicyo duhamagariwe. Ikindi ni uko uguhazwa by'icyifuzo na Papa wacu yarabidukanguriye, anaduha n'isengesho yewe. Muri iyi minsi tugirwa inama y'uko igihe hari guturwa igitambo cy'Ukaristiya, mu gihe cyo guhazwa, kuko biba biri kubera kuri za televiziyo, kuri za radiyo, igihe kigeze umusaseridoti amaze kwihaza agahaza n'abo bari kumwe bakeya, twebwe tuvuga rya sengesho n'ubundi twahawe na nyir'ubutungane Papa Francisco ryo guhazwa buroho, guhazwa by'icyifuzo. Niba se abamarayika bahazwa buroho, niba hari n'abandi batabasha guhazwa, kuko burya iriya farini ikorwamo umugati igira utwo bita gluten. Hari abantu rero baba badufiteho ikibazo mu mubiri wabo, twajya mu mubiri wabo bakagira ikibazo. Aho ngabo nabo iyo bageze ahantu batateguye Ukaristiya ntagatifu ikuwemo ako ngako, buri gihe bahora bahazwa by'icyifuzo. Niyo mpamvu rero nashishikariza abakristo kongera kumva ko guhazwa by'icyifuzo, guhazwa buroho, ari nabyo tunahamagariwe. Nigeze gukomoza kuri ya magambo dukoresha mu gitambo cy'Ukaristiya, ko ikuzo n'ibisingizo byose Nyagasani agomba guhabwa, kwa gushimira bibera muri Yezu Kristo, abihabwa nawe, akabihabwa muri we, kandi abihawe hamwe nawe. Nuvuga ngo Yezu Kristo rero ibiremwa byose, cyane cyane ibyo byifitemo gutekereza, byifitemo ubushake, bigomba kuzirikana ko guhazwa buroho, guhazwa by'icyifuzo ari ngombwa. Yezu Kristo rero anatugeza ahantu hakomeye, nabyo tubiririmba kenshi, biri no mu byanditswe bitagatifu. Muzi aho batubwira bati ntiwigeze umpa ungira umumarayika, wandemeye umubiri, twe turi abantu, ariko se wagira ngo bigende gute? Kugira ngo nkore ugushaka kwawe. Mu by'ukuri mu guhazwa by'icyifuzo no kugira ngo dukore ugushaka kw'Imana
umunsi ku munsi. N'umaze guhazwa by'isakaramento ubundi naho ngaho yagahuye kugera. Adi, murakoze. Reka twibutse abadukurikiye kuri Patches TV ko turi mu kiganiro cyitwa Umwigisha dutoze gusenga. Abibutsa ko dushaka ko mumenya gusenga byimbitse. Hari ibintu bibiri ndashaka kubaza Padiri. Umumarayika ahazwa umubiri wa Kristo, ni ikihe kimenyetso cyangwa se mu buryo buri clear watubwira, wadusobanurira icyo kintu? Ikindi cya kabiri, hari Yesu yavuze ubuhanuzi. Ndashaka kubaza niba ubwo buhanuzi ari bwo buri kuba. Hari aho yavuze ahura n'Umusamaritani hariya kuri asaba amazi, avuga ati igihe kiraje ndetse kiregereje ko abantu batazongera kunshengerera kuri uyu musozi, ahubwo bazanshengerera madorero en esprit en vérité, mu kuri no n'uburoho ijambo ni ryanjye. Murakoze. Ubuhanuzi iyo tubuvuze hari igihe umuntu abyumva ku buryo busa naho bujyanye n'uko abantu muri iki gihe bagenda babwira abantu ibizaba, dore ibi ngibi byari byarahanuwe, kutavanga Yesu Kristo. Ubundi Imana ifite uko ivuga. Hari umukuru muri twe bigeze kwibutsa bari abakristo b'i Nyamata, ati maze rero mwebwe abanyamata, Imana ifite uko ivuga, kandi ijwi ryayo mumenye kuritandukanya n'andi majwi yose aba iruhande za radiyo, za televiziyo. Imana muyumve ifite uko ivuga. Yesu Kristo ajya kuvuga ariya magambo rero twaratandukanye n'ubwo buhanuzi bundi. Yesu Kristo ibyo yavugaga ntabwo yari abinyereyeho. N'ubundi umuntu agizwe n'umubiri akagirwa na roho. Mu buzima bwacu hano ku isi rero turabizirikana ko turi mu rugendo. N'uri umukristo nicyo bisobanuye, turi mu rugendo. Urwo rugendo rero Nyagasani aruduherekezamo, Imana iriduherekezamo, inaduha wa mugati, bya biryo bavugaga bigomba kuboneka, inaduha rya funguro rigomba kuboneka. Yesu Kristo rero yabigize neza, abiduha no isakaramento ribana natwe, abana natwe. Kandi ngeze kuvuga ngo igituma iryo sakaramento rijya hejuru y'andi yose nuko Yesu Kristo arimo wese. Singire uwo mpungabanya, nsubiramo amagambo ya Mutagatifu Thomas Aquino yaranavugaga, ntabwo ari ugukabya, ati buryo rero tumaze guhazwa, cyangwa iyo ugiye guhazwa, nyuma y'aya magambo twavugaga, mwakire murye, mwakire munywe mwese, bigizwe n'umusaseridoti kandi bikurikije uburyo Nyagasani Yesu Kristo yabiteganyije, n'uburyo Kiliziya yagiye ibinoza kurushaho, yumva neza ayo magambo ya Nyagasani kayatandukanya n'andi yose. Ati nta nubwo Yesu Kristo aba arimo kubw'inyama, mwihanganira ayo magambo, kubw'inyama gusa n'amaraso, ndetse aba arimo n'imitsi n'amagufwa. Abantu muri icyo gihe cya Mutagatifu Thomas Aquino banza baravuze bati ibyo bintu uvuze ni ibiki, ndetse arongeraho ati no kuri roho no ku bwa roho n'ubumana bwe tuba duhawe Yesu wese rero. Uwo Yesu Kristo wese rero tumuhabwa ku bwa roho no ku bw'umubiri. Duhamagariwe rero kuzahazwa no guhazwa twese ku bw'icyifuzo n'abamarayika, nuko babaye bari kumwe na Nyagasani Yesu Kristo wese uwo nguwo wazutse, noneho bakamuhabwa umunsi ku munsi, kuko bakora ugushaka kwe. Umukristo ujya guhazwa abagira ngo yunge ugushaka kwe n'uko Imana. Ni ukuvuga ko iyo dukurikiye nyine misa, ndetse ko hari n'ikindi kibazo umuntu yakwibaza nyuma yaho, uti igihe ko isi igenda ihindagurika, igihe noneho tuzaba tudashoboye no gukurikira iyo misa kuri televiziyo, cyangwa tuzakomeza duhazwe buroho na ya Ukarisitiya twahawe, cyangwa n'irindi jambo tugana kuri pause. Padi mugira akantu mubivugaho. Burya twaba sinabemera gusa, ndetse gerageza kwagura ikibazo cyawe. Ntabwo arabemera gusa, n'abatemera bavuga uti n'ubundi umuntu utembera noneho uwo Yesu Kristo, unavuga ati Abayahudi bagira bati nta gahungu kacu karakubaganye turagahana tugashyira ku musaraba.
abo bantu bo bazacungurwa bate nyine muri icyo gihe n'ibyo byose byaba byavuyeho umuntu icyo yaremewe n'ubundi imana yifitemo kutabusanya ntabwo yigera yivuguruza mu mugambi wayo tubuze kubibona ko no mu gusenga mu by'ukuri mutagatifu Gerigori mukuru niwe uvuga ko tujya gusenga atari kugira ngo tubone ibyo dushaka ahubwo uri kugira ngo twakire ibyo Imana yateganyije kuduha mu by'ukuri mu gihe rero ibyo byose byaba bitariho n'ubundi abantu bose yaba ari abemera n'abatemera bahamagariwe gucungurirwa muri Kristo ibintu byose naho biganisha niyo mpamvu iyo tuvuga nko purgatori icyaha cyose kuko gifitemo igihano ubundi n'icyaha cyose mbirangiriza aha ku isi niyunga na Nyagasani Yesu Kristo yaba muri penitensiya niyunga n'Imana niyunga n'abavandimwe nabigirira aha ngaha ku isi cyangwa se muri purgatori kuko mu ijuru tuzajyaho twese dusukuye tumeze nk'uko umubyeyi Bikira Mariya ameze tumeze nk'uko abatagatifu bose bameze abamaritiri bameze tumeze nk'uko abakurambere bacu banyuze Imana bakabaho neza bameze muri iryo juru twese nuko tuzana byaba bibaye hano ku isi cyangwa se binabereye naho ngaho. Hanyuma rero ikiganiro cyacu kirashyushye ariko tugomba kujya muri pause tubibutsa twibutsa abadukurikiye ko turi mu kiganiro mwigisha dutoze gusenga uyu munsi padiri wacu Jean Baptiste yatubereye umwigisha. Hanyuma mu kanya nyuma ya pause ndakira undi umujene nawe wo muri communauté de Emmanuel nawe uri buduhe ubuhamya kimwe ni couple nziza twakiriye Yohani Batista na Anosiata. Turagarutse rero ikiganiro cyacu mwigisha dutoze gusenga ariko mwibuke ko twari turi muri Eucharistia isoko y'ubuzima n'imbaraga turi kugezwaho na Padiri Jean de Dieu tumushimire akaba ari umunyamabanga mukuru muri Arkidiocese ya Kigali ndetse n'abatumirwa bo muri communauté de Emmanuel. Hanyuma bakristu bavandimwe na nshuti mudukurikiye kuri Patches TV turi mu kiganiro mwigisha twigishe gusenga ariko insanganyamatsiko ya Eucharistia soko y'ubuzima soko y'imbaraga ndetse umubiri w'Imana. Padiri yavuze ufite inyama amagufa imitsi ibiki byose twakira natwe tukaba tubaye nkawe. Ubwo rero muri iki gice cya kabiri ngiye gusubiza Padiri ijambo kugira ngo ase nkaho adukorera incaba cyangwa se summary y'iki kiganiro kugira ngo n'abantu bakeneye kubaza bamenye icyo babaza. Hanyuma mbere yaho ariko ndakira ubundi buhamya burimo na wa mujene nababwiye ubungubu niwe Angelique Magnifique Ingabire. Murabona ko ari umurayiki w'umujene usenga ndetse mu buryo bwimbitse muri communauté de Emmanuel. Magnifique rero tuguhaye ijambo nyuma y'ubwo buhamya bwawe. Jean Baptiste nawe urahita ufata akanya gato kugira ngo tuze kureba niba nta bindi bibazo bivuye mu bakristu wenda umuntu yaza kubasubiza ijambo. Ijambo ni ryawe. Murakoze. Kristo Yesu akuzwe. Iteka ryose. Nanjye nk'uko babivuze amazina nitwa Ingabire Magnifique Lydia
ubuhamya bwanjye bushingiye kuri misa uko nayiboneyemo Yezu mu Ukaristiya. Mu by'ukuri nari umuntu wajyaga mu misa kubw'umuhango, nkajya mu misa kugira ngo wenda tutababaza ababyeyi, mbese kubw'umuhango mbese. Hanyuma igihe kimwe nza kuza kujya mu misa mfite icyifuzo, mu by'ukuri mfite ibyifuzo ku mutima, nsaba Imana ngo ampe kunsubiza ko kandi koko mbibone mve muri mu misa nabibonye, nk'uko bakundaga kubitubwira. Mama wanjye yakundaga kutubwira ati buriya misa ni ikintu gikomeye, iyo yigiyemo ufite intumbero y'icyo ushaka, mu by'ukuri iyo ufite umutima ufunguye urakibona. Hanyuma naje gukomeza, nagiye mu misa njyayo mfite icyo cyifuzo nyine nk'uko nababwiye. Ngeramo igihe cya mbere nanone cyambangamiraga mu misa ni kiriya gihe cyo guhindura umubiri, umugati, umubiri. Yego. Cyandambiraga amaraso. Yego. Cyandambiraga cyagiye nkasinzira, ibitotsi bikaza byinshi pe. Hanyuma icyo gihe nyine naje kugiramo intuza umuhate, ndasaba Nyagasani, kandi koko ndavuga ati ndashaka ko ntaha kado yawe nyitahanye uyu munsi. Kado ye narayitahanye. Twagiye duhazwa, ngeze imbere ya padiri, nagiye koko numva murangamye, numva ndi kumushengerera mu Ukaristiya, mugeze iruhande avuga ndashaka kunyiyereka wese. Padiri mugeze iruhande agiye kumpaza, yampaye Ukaristiya ebyiri, kuzifatanya biramunanira, akajya ashaka kuyitandukanya n'iyindi, biramunanira. Ngiye gukora nyine arayimpereza, ndavuga ati ampe ebyiri zifatanye. Ndavuga ati wawu, ndakibonye koko ikimenyetso Yezu ndamubonye. Ndenda ngeze mu ntebe ndavuga ati Yezu ndakubonye, numvise ko ibyo nagusabye wabimpaye. Wahise wumva hari ikintu gihindutse mu mutima wawe, mu mubiri? Voilà, nahise numva nishimye, numva koko ibyo nasabye nahawe nabisubijwe kwawe. Hanyuma nongera kugira ikindi kintu misa yakomeje kunryohera kuva icyo gihe. Najyaga mu misa numva mfite intumbero kuko numva ko Yezu ndi bumubone mu Ukaristiya, koko mu gitambo cy'Ukaristiya. Yego, narakomeje tena ndongera ngenda, nari mfite icyifuzo, nari umunyeshuri muri segonderi, njyayo ndi gusaba ngo izampe gutsinda mu ishuri, ndi gusaba amanota meza. Hanyuma ndakomeza, naragiye koko njyamo misa, naharaniraga ko misa itancika gutangira misa. Bajyaga batubwira tukiri abana ngo bakatubwira ngo iyo ugeze mu misa bavugije inzogera, marayika aba yarangije gufunga igitabo, umugisha uba wawuhombye wa mbere. Ubwo nanjye ngaharanira yuko misa itangira ya nzogera ivuga nageze mu misa nicaye nangije kwitegura neza. Ibyo wabivanye ku babyeyi cyangwa? Navuga ko nagize amahirwe n'umugisha wo kuvukira mu muryango w'abakirisitu. Twese turi abakatoliki. Mama twabyukaga mu gitondo tubyuke tujye gusenga, mama akatubyutse tukajya gusenga nyine. Navuga ko ariho nabironkeye. Magnifique. Iyo usobanura icyo kintu ngo mufite imbaraga, ufite ibyo byishimo nyine, u Rwanda rufite hafi 64 cyangwa birenga urubyiruko ntawe ku ijana, n'icyo wababwira ukurikije ubuhamya uri kuduha? Murakoze. Ubu ikintu nabwira urubyiruko, ndetse hari benshi baza kubera ko hari korali nziza, ari chapelle nziza, bakavuga bati reka tugende nyine tujye twikurikira korali baturimbire neza, ntibite kuri icyo kintu uvuze Ukaristiya n'inyigisho wenda z'abapadiri. ntabona uko ubivuze, nanjye mbere niko najyaga mu misa rikomeza. Najyaga mu misa numva mvuga ati ni ukurangiza umuhango, ni ku cyumweru, ni ukujya mu misa, nkagenda numva ngo uyu munsi haririmbye korali runaka, nkajyamo gutyo nyine, nkagenda nk'abakurikiye abandi nyine. Nakumva ivanjiri nkumva ngo ivanjiri ni umwana w'ikirara,
yezu yagize umva nyine bya bindi bihora bigaruka nyine. Ya. Ariko nkimara icyo gihe nkimara kubona koko naragize njya mu misanwa mfite icyo nshaka, naragiye koko ndasenga imbere ahubwo nkanyarwa cya gihe cyamberaga kinini nkanasinzira kimbere igihe gito. noneho ubu usigaye ugenda usanga yezu muzima Ari umwami wawe. wese. Ni nacyo wabwira n'abandi cyane bakajya barangazwa n'amakorado n'ibiki, ahubwo bafokasinge kujyamo iyo ugiye ufite icyo ushaka kuvuga ndashaka kukubona, ukabibyicara ukajyamo wumva ufite icyo ushaka, yezu arakwiyereka mu karisitiya. wabyemera utabyemera arimo. amen. hanyuma rero Jean Baptiste, mugire namwe ikintu cy'ubuzima communautaire n'ukarisitiya mubwira abarayiki, mutange izo mbaraga uburyo bugufi cyane kugira ngo murakoze. Kristo Yezu akuzwe. iteka ryose. Yezu rero niwe buzima bwacu, haba mu bihe byiza haba no mu bihe bikomeye. Njyewe ubuhamya natanga bwanjye bujyanye n'ukarisitiya ni ukuntu twabanye muri icyo gihe gikomeye. Mu kanya igice cya mbere nababwiraga ko twari dufite chapelle ya adoration perpetuelle dushengereye igihe gihoraho. Igihe rero cyarageze inkambi zirasenywa kugira ngo abanyarwanda bagarurwe mu Rwanda. Naravuze nti nari narasabye abasaserdoti ko Yezu tutamureka ngo asigare wenyine kandi yaradutunze twaramushengereye. Icyo gihe rero jyewe inkambi zisenyutse, nafashe varize chapelle tujyana na Yezu kugira ngo adasigara wenyine kandi yaradutunze. Yambereye rero impamba mu rugendo, yambereye inzira. Twarashengereraga nimugoroba, mu gitondo tukazirikana ku ijambo ry'Imana, tugahazwa kugeza mu gihe cy'amezi 6 yose tutabura Yezu kandi ashengererwa muri urwo rugendo rwose rukomeye. 6 mu nkambi, 6 mu rugendo rwo kugaruka. Nuko Yezu rero namubonyemo igitangaza, namubonyemo imbaraga zidasanzwe, kandi mubonamo ukwicisha bugufi, kwemera gusanga abantu aho bari hose kugira ngo bakomeze, kugira ngo biyerekeye, kugira ngo babere imbaraga. No muri iki gihe rero ntabwo bitangaje ko n'ubundi twamurangamira kandi akabana natwe. Nubwo tutajya mu misa, ariko duhabwa misa kuri televiziyo, tukamureba mu gitambo cy'ukarisitiya uko bazamura hostia muri konsekarasiyo, tukamwitegereza. Misa ikajya kurangira wumva wanywanye nawe, wumva ari muri wowe, wumva urimo umuhabwa. Noneho iyo nyota ufite yo kumuhabwa igatuma wumva ko aguhagije, ko muri kumwe, ko akumaze inzara n'inyota. no muri iki gihe abantu bahazwa, murabyumva mu buryo bwa roho, murabyumva bikimeze kimwe. Wumva n'ubundi ahari kandi ukabona ibimenyetso akwiyereka, aguha buri munsi. Waba uri kumwe n'uwo mwashakanye, waba uri kumwe n'abana, akanagufasha gukora ibikorwa by'urukundo, ukamenya abandi. Niba hari abashonje ukawagira icyo bamarira, niba hari abigunze wabavugisha ukabahumuriza, kubera Yezu muri kumwe, ukabona ijambo ryiza ribarema agatima ribahumuriza. Murakoze. Ngiye kubaza padiri ikibazo cya nyuma, ubundi mbabaza n'utubazo tw'amatsiko tugana gusoza iki kiganiro. Padiri, ubu ngubu abantu abakristu gatolika, imbaga yanyu musanzwe muzi, badahazwa na ukarisitiya isakaramentu uburyo bufatika, hari santima kiliziya ifite ni iyihe mu ijambo rimwe cyangwa abiri, cyangwa se niba hari n'ipfunwe mu bivuge? santima yaba yo kuba intama zanyu nyine zitanga. navuga ni umubyeyi, kiliziya ni umubyeyi, kandi uwo mubyeyi ashaka buri gihe ko abana be
bagendana. Ubu rero icyo kiliziya ifite ni ukubabarana n'abana bayo, kiliziya ibabaranye n'abana bayo, yarangiza noneho ikabaherekeza nk'uko n'ubundi Nyagasani aduherekeje twese. Niyo mpamvu imbaraga igomba kuzikura muri Eucharistia kugira ngo iherekeze neza iyo mbaga y'Imana. Padiri, ni ukuvuga ko mukiri aho nta cyashoboraga gukorwa na kiliziya kugira ngo kitari uko guhazwa umuriro muri iyi COVID-19, nta kindi cyashoboraga gukora. Usanga buri mukirisitu mu rugo se, simbizi ni mwe mu bisi abatagatifu babayeho, hari n'abagenda na sakramentu gutya mu makartier, abantu baragabura ibiribwa bisanzwe bakabishyira abantu bakabirya, ariko ibiribwa bya roho nta kindi cyashoboraga gukora. ikintu gikomeye ni uko dushishikariza abakristu kugira ngo na kwa gushengerera tuvuga na kwa guhazwa uko birajyana n'ubundi ka gace, kuko twavuze byo ku mutima w'Ukarisitiya, ntabwo ari Ukarisitiya muri rusange, twavuze umutima n'ubundi w'Ukarisitiya, ibihuye no guhazwa. Ariko na nyuma yaho Nyagasani akomeza kuduherekeza tukamushengerera. Uwo gushengerera rero ikintu gikomeye kibisimbura, ntabwo ari ukusimbura ahubwo kibiha nanone igisobanuro kurushaho, n'isengesho ryo mu mutima. Akabazo ka mbere ni yego cyangwa oya cyangwa ijambo rimwe. Ese mwarimu abona Yezu? Rero Yezu Kristo turamubona kenshi, ndamubona kenshi. Uramubona kenshi, urakoze. Mwebwe? Ndamubona rwose. Uwo wadusobanuriye uko umubona. Ese role model wanyu ninde? Cyangwa se umuntu mwibona cyangwa wababereye? Ngira umwana usibye ko yabanje kumpungabanyaho gatoya kuko yavugaga ko akunda igihugu cyane kuruta kiliziya, ariko nkaza kubyumva ko udashobora gukunda kiliziya utakunze igihugu cyawe. Ni Mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri wanasuye iki gihugu cyacu akaba azi ububabare gifite cyagize. Mwebwe? Njyewe ni cyitegererezo cyane. Bazina wanjye mutagatifu Jean Paul, umwe wabatije Yezu. Yohani Mubatiza. Mwebwe? Bikira Mariya. Ese ijambo mwabwira Yezu mubonye mbona ko nkubone niri niryo mwapfuza ko babwira? Padiri, ni igisingizo, ni ukumushimira. Urakoze. Mu gitondo tubyutse buri gihe turavuga ngo ndagushimira ko wandemye ukanshungura ukangira umukristo. Amen. Tugakomeza. Wakwifuza ko kubwira iki? Ngwino Rwanda. Mwebwe? namubwira ko mukunda. Mwebwe? Icyanyuma mukunda gushengerera cyane. Padiri, njyewe mvuze ngo sinakunda gushengerera, navuze ngo nta nubwo nkeneye no kubaho. n'ubuzima n'imbaraga. N'ubuzima n'imbaraga. Abepiskopi baje baravuze ngo niho hari ubuzima, niho hari imbaraga. Amen. Cyumvikanye. Byangora byagira gute, ariko ni ngombwa cyane. Ndetse ntabutwaye iminota, ndasoza ku magambo ya Cardinal Omeya usanga aho ngaho muri ako gatabo, avuga ati ubundi birantangaza ko abantu batanzi uko ndi ari bo mbonera umwanya, ariko Yezu unzi uko ndi simubonera umwanya. Ndababara cyane. Ati rero munsabire kugira ngo uwo Yezu unzi uko ndi mubonera umwanya muri Eucharistia ntagatifu, mubonera umwanya kuko we ashobora no kumesa umwambaro nambaye. Aka gatabo Padiri Jean de Dieu ababwiye kitwa kwitangana, ituze no kuvuga igikwiye gusa, niwe wakanditse. Hanyuma tumusubize cyanyuma narimbajije. Jean Baptiste, mukunda gushenyera cyane? Ndabikunda rwose, ndetse no muri iki gihe cyaguma mu rugo fata akanya n'uwo twashakanye, hari isaha twageneye Yezu mu masaha y'umunsi tukiherera tukamuganiriza. Murakoze. Magnifique. Nanjye mu ntege nke zanjye uko mbishoboye ndabikora.
hanyuma rero nshuti bavandimwe mwari mukurikiye Patches TV, turabibutsa ko twari turi mu kiganiro mwigisha dutoze gusenga, ndetse nkabibutsa ko jewe ubwanjye uyoboye ikiganiro Kiliziya yampaye nifuza ko mumenya gusenga byimbitse nkuko mwagiye mubyumva mu buhamya, ndetse mukamenya Kristo ninde, Ukaristiya niki, mwagiye mubyumva. Ni ibintu bikomeye, padiri yabivuze mu buryo bukomeye, umubiri, amaraso, udutsi, amagufwa, niwe uba wakiriye mu buhamya mwagiye mubona bw'abavandimwe muri communauté de l'Emmanuel. Mwabonye ko ari abantu bashyitse bafite imbaraga bimbitse, namwe aho muri basaba ukwemera, bari mu nkambi ariko mu kwemera kwabo bashinga indi tente nk'uko Musa yabikoze mu Giputa. Mwabonye umujene mwiza cyane nk'uko namwe aho muri beza, ariko we ikimuranga ni kuba yarahisemo Yezu ubuzima bwe. Hanyuma rero akaba ariho turangirije dusoza iki kiganiro dusaba Padiri Jean de Dieu kugira ngo adusengere, aduha n'umugisha, namwe uwo mugisha muwakire. Padiri Jean de Dieu, murakoze. Tugiye gusoza twiyambaza umubyeyi Bikira Mariya, niwe wasuye igihugu cyacu akamenya uko icyo gihugu kibabaye, ariko azanye ubutumwa bugenewe isi yose. Tugiye kumwiyambaza rero, ndetse aduha kumva neza Ukaristiya. Witwa Maurice Zundel akunze kuvuga ko no mu gihe cya consécration ariwe waha umupadiri kuvuga neza ariya magambo, avuga ati iki ni umubiri wanjye, kuko yaramutwaye mu nda ye ndetse yamuhaye kuri uwo mubiri we. Bikira Mariya adufasha kumva neza Ukaristiya. Tugiye gusoza tumwiyambaza. Ku izina ry'Imana Data na Mwana n'Umutagatifu. amen. Bikira Mariya Nyirimpuhwe, urubyiruko ntabigeze kumva ko bashubije imbaraga bw'umubyeyi, agutakambira mu murengero umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira ku magara y'uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'Umukiza, ntiwirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Mubyeyi w'Umukiza, ntiwirengagize ibyo tukubwira, cyane cyane muri iyi minsi. Byumve ubyiteho, maze nk'uko Ikana wabigenje, wegere umwana wawe, umucunguzi rukumbi w'isi n'ijuru, kugira ngo n'iki cyorezo ndetse n'ibibazo binyuranye buri munyarwanda arimo, hari abashonje, hari abafite ibibazo bibaremereye, hari abaganga bitanga, abafite ubwoba bwo kwandura, abanduye, n'abitahiye n'abitabye Imana, bose mubyeyi Bikira Mariya turabagutuye kugira ngo ukomeze kuduhakirwa, kandi utwereke umucunguzi rukumbi ari we Nyagasani Yezu Kristo. Ibyo tubigusabye kubwa Yezu Kristo umwami wacu. Amen. Nyagasani Yezu nabane namwe, Amen. ushaka byose nabaha umugisha kandi abarinde aho muri hose, w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Murakoze. Murakoze namwe.